katika huyo Baba, hata dunia itingizike, hata dunia itingizike, tatulia kwake Yesu. Nimepata amani tele katika huyo Baba, hata dunia itingizike, hata dunia itingizike, yeah.
zamura ikiganza cyawe, zamura ikiganza cyawe, uvuge ijambo rimwe cyangwa amagambo hanyuma dukomeze turirimbe. Ariko ushobora kuvuga ijambo rimwe cyangwa abiri ukavuga ngo Mana ndi hano imbere y'amaso yawe, nkeneye guhindurirwa na nkeneye gusa na. Hari abiringira amagare n'amafarashi ariko twebwe twiringira Imana yacu, niwe wenyine ushobora kutugirira neza. Zamura ikiganza cyawe ubivuge cyane. Alobre foria Maria godez amenisande dobene foria godez amenisande domeni foria langre denise la foria. Zamura tuma na chichubairo. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Amen! Dukomeze rero turirimbe. Murabizi ko gatoya gusa. Naririmba buhoro. Sawa! No preforia, go de meniforia. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, matendo yake ni ajabu. Anaweza yote.
Shindi Tumu bebeshe Tumu bebeshe Atatushi Yakubiswe n'Imana data,
Yeah.
bagendera mu buzima bwo kugenda bavogera gusa bagendera mu buzima bazi n'abantu bamaze gusobanuka n'abababareba barababona haleluya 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 umugore wa y'umunsi wa none turakwifuriza kumurikirwa n'umucyo turakwifuriza kumurikirwa n'umucyo ariyo Yesu Kristo twe kwivuga cyane isoro nyinshi twe kubiririmba tubiranguruye cyane ahubwo tuze guhinduka byo ubuzima bwacu buse nabyo tugiye kongera kandi tuvuge ngo Yesu yitanze igorigota kugira ngo agere ute njyewe nande njyewe nawe nguko ngo fata iyo note Yesu Yesu tanzi Golgotha Kugira ngo Kugira ngo Kugira ngo
babarirwe Yesu yita nzigorigota nzigorigota kugira ngo mbere incungu kugira ngo ntewe nawe tubabarirwe Yesu yita nzigorigota nzigorigota kugira ngo mbere incungu kugira ngo ntewe nawe tubabarirwe Yesu yita nzigorigota kugira ngo mbere incungu kugira ngo ntewe nawe tubabarirwe